Bahaye ikaze mwese mukurikiye ibiganiro kuri uyu muyoboro Garagara Gospel. Imana y'amahoro ibeze rwose, kandi mwe ubwanyu, abagize imiryango yanyu, imitima yanyu byezwe rwose kugira ngo bitabonekwaho umugayo ubwo umwami Yesu agiye kuza. Ndishimwe Josue Marpas. Niba utarakoze subscribe kuri uyu murongo, nagusaba kuyikora kugira ngo dukomeze kuri mu muryango mugari w'intekerezo nzima, ubumenyi bw'iyobokamana n'ibindi bidufasha, ariko ikirutaho tugira ubuzima bwiza kandi burangwa no kuba abana b'Imana bagira urukundo, babana neza mu kugira ngo tunategure ukuza k'umwami Yesu Kristo ugiye kuza vuba. Matayo igice cya 24 umurongo 24. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera kwiza. Uyu munsi reka turebere hamwe intangiriro y'isi ndetse no kuremwa kw'isi. Aya mateka niba warayabonye, ushobora no kongera kuyabona. Ni uburyo bw'igitangaza, twaremwe ku buryo budasanzwe kandi turi abantu badasanzwe. Si n'ibyo gusa, nyuma yo gukora icyaha, Yesu Kristo yaritanze kugira ngo acungure inyokomuntu. Muri Yohana igice cya 3 umurongo wa 16, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Isi kiremwa yari nziza kandi yari itonye rwose, yari ibyishimo. Ibyo byishimo twambuwe n'icyaha, dufite isezerano ko vuba aha tugiye kongera gusubizwa ibyo byishimo, aho tuzaba mu munezero nta kongera kugira ibibazo. Reka turebere hamwe mbere ya byose uko byari byiza. Turifashisha Bibiliya, by'umwihariko ndifashisha Bibiliya yera kugira ngo turebe umurongo ku wundi uko iremwa ryabaye. Ni igitabo cy'Itangiriro, igice cyaho cya mbere tugiye kurebera hamwe. Umwanditsi wanditse iki gitabo cy'Itangiriro bivugwa ko ari Mose. Kivuga amabanga y'itangiriro ry'isi, uko abantu bagiye bakura ku isi, ndetse no kugera mu bisekuru by'ubwoko bw'Imana bwatoranijwe, Abayahudi, ndetse n'uko abantu bagiye bakomera Imana. Reka duhere mu Itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere. Mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari itagira ishusho, yariho ubusa busa. Umwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Imana iravuga iti, habeho umucyo, umucyo ubaho. Ku murongo wa 4. Imana ibona ko umucyo ari mwiza. Imana itandukanya umucyo n'umwijima. Imana yita umucyo amanywa, umwijima uwita ijoro. Buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa mbere. Ku murongo wa 6, Imana iravuga iti, habeho isanzure hagati y'amazi, igabanya amazi n'andi mazi. Imana irema iryo sanzure, igabanya amazi yo munsi y'isanzure n'ayo hejuru yaryo. Biba bityo, Imana yita iryo sanzure ijuru. Buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa kabiri. Ku murongo wa 9, Imana iravuga iti, amazi yo munsi y'ijuru ateranire hamwe ahumutse, haboneke. Biba bityo, Imana yita ahumutse ubutaka. Iteraniro ry'amazi iryita inyanja. Imana ibona ko ari byiza. Imana iravuga iti, ubutaka bumeze ubwatsi n'ibimera byose byerera imbuto ku kabuto, n'ibiti byerere imbuto ku butaka zirimo utubuto twabyo, igiti cyose cyere imbuto zikwiye ubwoko bwacyo. Biba bityo, ubutaka bumeza ubwatsi, ibimera nabyo byera imbuto zikwiye,
amoko yabyo n'ibiti byera imbuto zirimo utubuto twabyo zikwiriye amoko yabyo. Imana ibona ko ari byiza, buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa gatatu. Ku murongo wa 14 Imana iravuga iti, mu isanzure ry'ijuru habeho ibiva bitandukanya amanywa n'ijoro, bibereho kuba ikimenyetso no kwerekana ibihe n'iminsi n'imyaka, bibereho kuvira mu isanzure ry'ijuru kugira ngo bivire isi. Biba bityo Imana irema ibiva bibiri binini, ikiva kinini cyo gutegeka amanywa n'igito cyo gutegeka ijoro. Irema n'inyenyeri, Imana ibishyirira mu isanzure ry'ijuru kugira ngo bivire isi kandi bitegeke amanywa n'ijoro, bitandukanye umucyo n'umwijima. Imana ibona ko ari byiza, buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa 4. Ku murongo wa 20 Imana iravuga iti, amazi yuzuremo ibyigenza byinshi cyane bifite ubugingo, kandi inyoni n'ibisiga biguruke mu isanzure ry'ijuru. Imana irema ibifi binini byo mu nyanja n'ibintu byose byigenza bifite ubugingo. Amazi biyuzuramo nk'uko amoko yabyo ari. Irema n'inyoni n'ibisiga nk'uko amoko yabyo ari. Imana ibona ko ari byiza. Imana ibiha umugisha iti, mwororoke mugwire, mwuzure amazi yo mu nyanja, inyoni n'ibisiga byororoke mu isi. Buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa 5. Itangirira igice cya mbere umurongo wa 24 Imana iravuga iti, isi izana ibifite ubugingo, amatungo n'ibikururuka nk'uko amoko yabyo ari, n'inyamaswa zo mu isi nk'uko amoko yazo ari. Biba bityo Imana irema inyamaswa zo mu isi nk'uko amoko yazo ari, n'amatungo nk'uko amoko yayo ari, n'ibintu byose bikururuka hasi nk'uko amoko yabyo ari. Imana ibona ko ari byiza. Umurongo wa 26 Imana iravuga iti, tureme umuntu agira ishusho yacu, ase natwe, batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Imana ibaha umugisha. Imana irababwira iti, mwororoke mugwire mwuzure isi, mwimenyereze ibiyirimo, mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Kandi Imana irababwira iti, dore mbahaye ibimera byose byera imbuto biri mu isi yose, n'igiti cyose gifite imbuto zirimo utubuto twacyo bizababera ibyo kurya byanyu. Kandi inyamaswa yo mu isi n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ikintu cyose gikururuka ku isi gifite ubugingo, bihaye ibimera bibisi byose ngo bibibere ibyo kurya byabyo. Biba bityo. Umurongo wa 31 Imana ireba ibyo yaremye byose nuko byari byiza cyane, buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa 6. Murakoze cyane rero, twari turi kurebera hamwe igice cya mbere cy'itangiriro, iremwa ry'isi ndetse n'ibiriho byose, ndetse kugeza ku munsi wa 6 w'icyumweru. Iki ni igitabo cy'itangiriro igice cya mbere, aho gisorezwa ku murongo wa 31. Ubutaha tuzarebera hamwe igitabo cy'itangiriro igice cya 2. Wakoze kubana natwe. Imana y'amahoro ikweze rwose. Ndishimwe Josue Maripaz. Komeza gukurikira ibiganiro kuri uyu muyoboro Garagara Gospel. Ugira impagarike n'ubugingo, ugira Imana n'amafaranga.